Wakundaga uko nigira igicucu, wakundaga uko ntavuga, uko ntarwanya, nk'utarwanya ikibi, nk'umutuzo w'urukerera. Wabonaga umuco mu munyenga w'umwijima wanjye, naracecetse kandi urabikunda. Wakundaga uko nemera byose, uko ntavuga ngo oya, uko ntakubaza aho uvuye, n'uko ntakubwira ko nibabaza. Nabaye nk'umutamenya kandi urabikunda. Wakundaga uko ntakwereka ko mfitanye impaka n'umutima wanjye. Wagize ngo ndi igicu kireremba, nyamara ndi igicu cyarize imvura kera. Ndambiwe kuba intagaragara. Narababaye ariko sinabikwereka. Wabonaga mu maso hanjye amahoro, nyamara umutima wanjye wari intambara. Wakundaga uko mpisha intimba, nk'utagira amarira ngo akugere ku rutugu, nk'udakenera guhozwa. Naguhojeje nk'utarira, ariko nariraga ntavuga. Nabaye umukozi wo mu mutima wawe, ntahembwa, nta gushimirwa, nta no kuvuga. Nigize igicucu, ntabwo nari umucyo mu buzima bwawe, nari ikintu cyajyaga kiboneka iyo wabuze abandi. Nari nk'ishusho iri ku rukuta, wayihaga ijisho ariko ntiwababaraga iyo yacitse. Nigize igicucu kugira ngo umucyo wawe utagira icyo uhangana nacyo. Nigize igicucu kugira ngo ntakugora, kugira ngo ntakurakaza. Ariko nagiye nibagirwa uwo ndi we, niyibagije ko igicucu kidahumeka, ariko ntiwabiha agaciro. Ubu ndandika nk'utaraye yijima, ndi igicucu cyatangiye kubona urumuri, ndi ijwi risubira buhoro mu muhogo, nkavuga nti singifite impamvu yo guceceka. Nari umuntu, sinari igicucu, wari wambonye ariko ntiwambonaga. Wakundaga uko ntabaho, ariko ubu ndiho, sinzongera kwemera urukundo rutambona. Nubwo nabaye igicucu, ntawe uzongera kungira umwijima. Ndandika nk'uwagarutse ku rumuri, nk'uwamenye kwihisha, si urukundo, ni ubwoba. None se iyo wambonaga nk'igicucu, wari ubizi ko n'umutima wanjye uhari? Uwakundaga uko nigira igicucu yataye umuco mu mwijima, ariko njye ubu narakamiritse.